abahanzi n'abaririmbyi bombi najua ni waimbaji wote wawili abashobora kuririmba uko mutima wabo uja ku mundahiro baza kurahira reka noneho bihoza garajake aze kurahira abantu bose bumva iyo ndahiro ariko cyane kamariza ukurikire iyo ndahiro lazima kamaliza ufuate kiapo hicho ambacho tayari hapa kuko muzima bwawe ni ndahiro nziza wumvishe umunsi wa mbere basi ni mara ya kwanza kusikia kiapo hicho maishani mwangu mwanditsi meda kimenyetso cyo rukundo no gukunze nzakomeza gukunda nzakwihangana buri byose nzakwigisha gusenga no gusoma ijambo ry'imana nzakurinda mani zamimfasha reka tuze kumva kamariza acha tumsikie kamariza naye akila kiapo kila nawe aze kurahira ndetse imeta ikimenyetso cy'urukundo nagukunze nzagukunda nzakubaha nzakugandukira uko ijambo ry'Imana bidutegeka none zabimfashemo Imana yo mu ijuru izabibafashemo Yeah.
murakomera mashi murakoze cyane nimeje hasi asante sana acha niweze kupatia mtu wa familia atupatie